Ku munsi wo kuwa gatanu tariki 28 Mutarama 2022 nibwo hasohotse itangazo rivuga ko nyuma y'uruzinduko rwa Lieutenant General Muhozi Kainerugaba akaba umugaba mukuru w'ingabo za Uganda zirwanira ku butaka wari uherutse gusura u Rwanda ku itariki ya 22 Mutarama. Guverinoma y'u Rwanda yabonye ko hari umugambi wo gukemura ibibazo byagaragajwe n'u Rwanda ndetse n'ubushake bwa guverinoma ya Uganda mu gushaka umuti w'ibibazo bitarakemuka. Iri tangazo ryakomeje rivuga ko icyemezo cyo gufungura umupaka wa Gatuna kizatangira gushyirwa mu bikorwa ku itariki ya 31 Mutarama 2022, aho guverinoma y'u Rwanda mu itangazo yasohoye yavuze ko yifuza gutangaza ko umupaka wa Gatuna hagati y'u Rwanda na Uganda uzafungurwa kuva ku itariki ya 31 Mutarama 2022. Mu gihe habura amasaha make kugira ngo uyu mupaka ufungurwe, ONENATIONRADIO ijwi rya diaspora nyarwanda kuri iki cyumweru tariki ya 30 Mutarama 2022 twerekeje Gatuna kugira ngo tumenye umwuka waho uko bihagaze. Turi mu karere ka Gicumbi, ni mu ntara y'Amajyaruguru, mu murenge wa Cyumba. Turi ku munsi wo ku cyumweru, niho ONENATIONRADIO radio diaspora twerekeje. Harabura amasaha make kugira ngo umupaka uhuza igihugu cya Uganda ndetse n'u Rwanda ufungurwe. Ese umwuka uhari umeze ute? Nibyo tugiye gukurikira. Twagerageje kuganira n'abaturage baturiye uyu mupaka kugira ngo batubwire uburyo bakiriye aya makuru, ese bihagaze bite. Turaba turi hano nka ONENATIONRADIO kuva muri aya masaha kugeza ndetse n'ejo mu gitondo, aho umupaka uzaba ufunguwe naho tumenye ibiri kuhavugirwa. Amambere nahereye mu gasantere gahari kari nko muri metero 200 uvuye ku mupaka w'u Rwanda na Uganda, maze nganira n'abaturage baho. Mu bishya ariko nahamenyeye harimo ko ngo mu gihe habura amasaha make kugira ngo uyu mupaka ufungurwe, habaye inama yahuje inzego z'ibanze ndetse n'abaturage baturiye uyu mupaka b'Abanyarwanda, maze bakababwira ko ngo ingendo ziri bufungurwe ari iz'imodoka nini zitwara ibicuruzwa, ariko iz'abaturage zo zitarafungurwa. Umva uko bo babisobanura. Nitwa Paul, nkaba ndi umukorodoni hano ku mupaka. Paul, uri umukorodoni, akazi kawe umaze igihe kingana gute ugakora? Imyaka 15. 15. Hanyuma ngira ngo hari amakuru nta minsi igera kuri 3 cyangwa 4 asohotse yuko hagiye gufungurwa uyu mupaka uhuza wa Gatuna uhuza Uganda ndetse n'u Rwanda. Nawe warabyumvise, wabyakiriye ute? Narabyumvise, nabyakiriye neza, kuko gufungura umupaka ni ibintu bizaduteza imbere. Ubu tumeze nk'abashumeri, nta kintu twakoraga gihagije, ariko kubera ko abantu bagiye kuza, bagiye kujya bambukiranya umupaka, n'akazi twakoraga kazatera imbere. Umupaka ujya gufungwa mbere nabwo wakoreraga hano kano kazi? Mbere twakoreraga hano. Yego. Hanyuma ubu rero ni nyuma y'imyaka hafi 4 yari 3 irengaho gatoya. Ubwo ndagira ngo abantu badukurikiye bumve nkawe muri kano kazi kawe wenda ko gukora inkweto, amafaranga wenda mbere wabonaga umupaka ugifunguye ugereranyije nko ku munsi, n'ubu ngubu aho ufungiwe ayo wabonaga, kugira ngo abantu bumve wenda itandukaniro ryabyo. Itandukaniro mbere umupaka ugifunguye, icyo gihe nakoraga amafaranga menshi, byibuza sinajyaga munsi y'8,000, ni yabaye make akaba 5. Ariko ubu aho bufungiye umupaka no kubona 1,000 byabaga ari ikibazo. Ongera umbwire kuri kiriya kigande wambwiraga. Oya, ni urukiga ntago ari uruganda. Ni urukiga? Ngewe nzi ugamba cya ugamba ki, niba ariko bivuga. Hashonga ugamba ki n'uruganda nyine, ariko kuno nyine ni n'urukiga nyine rwenyine. Yego. Hanyuma uratangira utwibwira rero, wowe bakwita gute, amazina yawe? Amazina nitwa Vincent Nserukiye. Vincent Nserukiye, nawe utuye hano i Gatuna? Nduwina. Wamaze igihe kingana gute Vincent? Inama maze imyaka igera mu 9. Imyaka 9. Ubwo urumva mu myaka yari kabakabaga hafi muri 4 bafunze umupaka, n'ubundi bawufunze uhari? Bawufunze mpare kuko niho twakoreraga. Wakoraga kahe kazi wowe? Ni ukuvuga ngo twebwe jye nakoraga akazi k'ubunyonzi, ariko nkaba mfite n'ibindi biraka hakurya njya kwikorera. Icyo gihe bigatuma nyine mbasha kubona agafaranga gatubutse. Yego. Ubwo wakoraga k'ubunyonzi? Nakoraga k'ubunyonzi, ariko nkajya no kwikorera ibiraka hakurya kugira ngo mbone uko nigurira agapantaro. Yego. Hanyuma ubwo mu bakiriya wabonaga se wenda ubwo abagande bambukaga nabo babaga bari mu bakiriya bawe? Ni ukuvuga ngo inaha iyo byangaga
twafataga inziga tukajya gukorera hano hakurya mu Kesiyoni cyangwa se tukabatwara na za Mayengo na za Karujango, ubwo ni ibice bya hakurya i Bugande. Twatwaraga n'Abagande tukabona amafaranga cyangwa se n'amashiringi bakayaduha tukavunjisha mu manyarwanda tukabona uko duhaha byoroshye. Yego. Ngaho tubwire kugira ngo n'abantu wenda badaturiye hano b'abanyarwanda wenda badukurikiye muri kano kanya bumve, mbere y'uko umupaka ufungwa muri ako kazi kawe wenda k'ubunyonzi winjizaga nk'amafaranga angahe ku munsi, hanyuma aho noneho ufungiwe se wabonaga ngahe? Ni ukuvuga ngo umupaka utarafungwa twebwe twanyongaga, habagaho n'igihe tukabona n'ibiraka. Ibyo biraka twabonaga akenshi ari n'igihe wenda nk'aya masaha agewe nabwo nifite nk'ibihumbi 5 cyangwa 6 cyangwa se na 7 wenda bitewe, bitavuye mu bagenzi gusa ahubwo bivuye no mu mizigo twabonaga muri ubwo buryo. Rero umupaka umaze gufungwa ibyo byose byahise bibana, ntago twabashije kubibona nk'uko twabikoraga cyangwa uko twabibonaga. Ubwo ni ukuvuga ngo n'aya masaha hari igihe ashobora kugera nta n'umugenzi ubonye. Richard utuye hano nawe muri Gatuna? Si village ya Gatuna niho ndazagwa. Hanyuma wowe hano ukora iki? Nyenka hano njo muhinji, ndakora n'akazi ka burijo ko mupakasi. Hanyuma umupaka wari umaze imyaka irenga 3 ufunze, ugiye kongera ufungurwe, wabyakiriye ute umenya amakuru? Anyoshemererwe munonga, nashemererwe kuba bayigura ko mupaka twine y'abanyabuzare turabashangayo nabo beje hano turafegwa tutazayo. Hanyuma ubwo njye ariko ntabwo urwo rurimi ndi kurwumva neza, ugenda unasobanura wenda n'abatarwumva, ubwo wari umbwiye gute? Ubwo ni ukuvuga ngo twari dufite ikibazo kuko hari abavandimwe bari i Bugande natwe turi hano, twahura n'ikibazo nitube twasurana, ariko no gutabarana cyangwa se ni ibintu byaho hafi cyane. Ngaho mbwira nk'ukuntu ubuzima bwawe bugiye kongera bugahinduka kuba umupaka wongeye gufungura. Bakibivuga ubuzi isaha n'abantu bose uri kureba akanyamuneza ku maso nawe wakareba, ntawe utishimye. Mu gitondo urafata urugendo? Mu gitondo nta nubwo nanakora, ngomba kuhagera nkabanza nkabasuhuza. Uraruhukira he? Kabare he? Abanyabuzare buriya ni antakana ikintu abatakana bigambire ndabanza mbakureho kace. Iki wabwira rero abavandimwe b'Abagande nabo bagiye kongera kugendanirana namwe? Bari abavandimwe b'Abagande ikintu ngomba kubabwira, twese twihesha agaciro, nabo nituhagera batwakire neza natwe tubakire neza, kuko buri abagamba ngo ngariberi no kunabisanya. Ubwo ni ukuvuga ngo intoke ebyiri ni gukarabishanya, ubwo Kinyarwanda wenda umugani nari mvuze, twese turakenerana. Nitujyayo twumve ko tujyayo, nibaza bumve ko baza, ariko twese tube tuhuje. Anyita Mukankuranga Areni. Mukankuranga Areni, nawe utuye hano i Gatuna? Yego. Wamaze igihe kingana gute? Mamaze imyaka 9. Imyaka 9? Urumva hamaze igihe kinini. Mbere y'uko umupaka ufungwa birumvikana nawe wari uri hano, wakira ute amakuru y'uko umupaka ugiye gufungurwa? Biranshimisha, ariko nibafudufungurire tubone ukuntu tugenda, tubone uko duhahirana nyine. Ariko njyewe nanone aho ngaho kubera bavuze ngo inzira zapanya ziranze, mafiteho ikibazo. Nk'ubu ndi umubyeyi mfite imyaka 29, ntabwo ndabona irangamuntu kandi ndi umunyarwanda. Ni ukubera iki? Njye narafotowe mfite imyaka 16, noneho zirasohoka njya kwireba nsanga irangamuntu ntayihari. Banyuza inzira nyinshi, ndashakisha imirenge Cumba na Kaniga, mbese na ruguru iriya aho bita Manyagiro. Kubera iki? Bakubwira ko impamvu bayikwimye ari ukubera iki? Impamvu bayinyimye njyewe baravuze ngo yasohokeye ahandi, banshize mu mashini basanga irangamuntu itarasohoka. Ariko ni mu Rwanda yasohokeye? Ni mu Rwanda. Barebyemo barambwira ko ngomba kongera kwifotoza, ndifotoza, irangamuntu yongera irabura. None ubu ndajya ku murenge bakambwira ngo uzagaruka itariki n'iyi, nkagerayo bakavuga ngo nta gisubizo barabona, kandi nshaka kwambuka umupaka.
nzawambuka gute ntarabona irangamuntu? Nitwa Mugabo Shema Eric. ukora akahe kazi? Njyewe ndo umusherisheri. uri umusherisheri. muri makeya ibintu by'amadiru muri ya mvugo y'abajene b'iyi minsi urabyumva rwose? wagukenera ugendereye uyu mupaka bipfa kuba ari ibintu byemewe n'amategeko, nta kibazo. hanyuma wakiriye ute rero nk'umuntu wamugani utunzwe n'ako kazi ujya ukora gahunda zitandukanye zo gufasha abantu, kuba umupaka ugiye kongera ugafungurwa? Rwose nabyakiriye neza, tukimara kumva ko umupaka uri bufungurwe twishimye, abantu mbese turara tubyina. N'uyu munsi tugiye kurara tubyina igitaramo ni cyose, mu gitondo saa 11 igitaramo ni cyose mu muhanda tubyishimiye. Ariko imbogamizi bayeho nuko mu kanya haje indi nkuru y'incamugongo ngo ntago abantu twemerewe, ngo ni ibimodoka binini gusa. Rwose pe cyahise kitubera imbogamizi, buri wese, abantu bose tuvuye mu nama hano hirya dihise dukonja mu mitima. Ubwo rero hagati aho twisabira ubuyobozi. Ariko bambwiye ko abantu babivuze ari inzego wenda zanyu z'ibanze. Inzego z'ibanze sinzi niba n'inzego zo hejuru, ariko bimeze ntago tubizi, ntago ari impamo nyampamo. Ubwo niba nyakubahwa Repubulika yemeje kugira gute kumpa kufungurwa, ubwo yabyemeje, nta mpamvu nimwe rero rwose pe nibatuzanira imbogamizi, ibyishimo byacu bahise bimenamo amazi. Iyi nkuru mbere na mbere wayakira ite? Inkuru y'uko umupaka bagiye kongera kuwufungura uhuza u Rwanda n'Ubugande. Umunyarwanda yaravuze ngo kanga mu jisho. Batubwiye ko bafunguye bitari official, bafungura ibikamyo byikorera ibicuruzwa gusa. Yego. Kuvuga ko abantu se ntabwo bagiye kongera kuba bakwambuka? Nta zindi ngamba barahabwa. Inama duhawe nuko twebwe abantu ntabwo turakomorerwa kwambuka, cyangwa imodoka zisanzwe, ni ibikamyo bizanye ibicuruzwa gusa biraba byambuka biza. Yego. Nayo n'andi makuru ntarinzi wayakuye wowe? Tuvuye mu nama y'abaturage, telefone nanjye nuko iri hara no ku rubuga babishyizeho. Yego. Hanyuma ubwo ukurikije wenda uko uri kubibona se urabona wenda aho bigana hari buze no kongera kubaho no kuba abantu bakwambuka? Yego, kuko minisitiri bavuga ko bafunguye yavuze ko ari urujya n'uruza rw'abantu. Ibi rero by'ibikamyo bivuzwe n'ab'inzego z'ibanze, ntabwo tuzi niba bivuye hejuru, niba ari ikintu nk'imirenge yegereye umupaka boruganije kugira ngo birinde akavuyo. Ntabwo turamenya impamvu yabyo, ariko twizeye ko bizakemuka. Biteganyijwe ko saa 6 z'ijoro ku isaha yo mu Rwanda aribwo uyu mupaka uri bufungurwe. Turabizeza ko tuza kuba duhari tukababwira uko byifashe nka radio ya diaspora. Simeon Stizo Muhumuza, One Nation Radio, ijwi rya diaspora, i Gatuna ku mupaka uhuza u Rwanda na Uganda.